Reka nizere ko gahunda zimeze neza, nizere kara amahoro nta kibazo na kimwe gihari, utameze neza yangane kandi ukomere n'ubuzima n'isi niko idutegeka, idutegeka kubaho twishimye kandi rimwe na rimwe tunababaye. Ni ibihe amabwiriza yavuze ko ibihe bihe ibindi uzavuka upfe wishime ubabare, ariko ntazagira igihe na kimwe uzajya ujyamo ngo kiguherane nuba uri mu byiza. Nuzirate kuko wajya no mu bibi burya kandi no buri no mu bibi, ntuzihebe birashoboka ko wajya mu byiza. Pasite muraho neza? Muraho neza. Yego. Turashimira. Kambaze nkosora ko kantu. Yego. Ibihe bihe ibindi ni byo abanyarwanda. Ahubwo umubwiriza aravuga ngo hari igihe cyo guseka, ni igihe cyo kurira, igihe cyo kwishima. Ariko hari umuntu ujya wicara akavuga ngo muri Matayo 5 baravuga ngo uzumirwe. Byari bya byanditswe mu mitima yanyu. Rero menyereye ko uri kumwe na pasiteri. Ariko urukumva nkumva nko watinze ko yabivuze nyirizina, ariko urukumva icyo ikibihe bisobanuye nuko umenya yuko igihe kiriho cyiza. Umenya ko kiri gushyira iki ikibi. Ni kibi yo kiriho, umenya ko kiri gushyira icyiza. Buriya wenda ikintu twaganiraho n'abadukurikiye. Nuko buriya iyo ugenzuye umuco cyangwa se uburyo bw'indangagaciro y'umunyarwanda n'ibihe bigenga abanyarwanda, usanga ntaho bitandukane n'ibihe byagengaga abisirayeli. Usanga ibihe n'amasekuru tubihuza. Iyo mpamvu rero kuba wavuga ngo ibihe bihe ibindi ntago bitandukanye nibyo noza Salomo yavuze. Kumubwiriza ni Salomo. Hari abavuze ati hari igihe cyo kwishima, hari igihe cyo guseka, hari igihe cy'umubabaro, hari ibintu nk'ibyo byose. Akaba nijya avuga ati hari igihe ngo ndebye byose biri mu isi nsanga byose nta mumaro. Umuwirwa wiruka inyuma y'ubutunzi ukabwiruka inyuma ugashaka ko wajya kure ugasanga nta mumaro. Iyo bagiye kugushingura ntubijyana. Rero umuntu bwa mbere ni uko umuntu yashaka ubwabwe Imana gukiranuka, ibindi byose ni inyongera. Imbaraga zitoroshye zikomeye. Ariko buriya mu isi hari ikintu cyoroshye gihari. Pawulo yavuze ngo turi mu isi tubashije mu ntambara. Ni ukuvuga ngo ahubwo ikibazo ni ukubona ibihe biriho biza ugacogora. Ahubwo menya ko ibihe bije, ahubwo urusheho kugira gute gukora. Nehemiya yigeze kuvuga ngo ubwo bariho bubakaga inkike basana inkike, buri muntu wese afite inkike ye. Hari inkike y'ubukene yo kwizamura bitiburitse naho uvuka. Kugira ngo ubashe kuyubaka no kurenga iby'ibiguca intege. Kuko uti baravuze wacu nta muntu ugeze wubaka, nta muntu ugeze ugera. Ariko jye ibyo ndabirenga. Noneho Nehemiya yari basana inkike, hari amagambo ya Tobiya na Sanibalati. Aravuga ati twe ntabwo tuyareba. Bubakaga bafite umwiko, bafite n'inkota. Inkota ni ijambo ryo kumenya ko usubiza igihe. Buriya iyo ufite ijambo usubiza igihe nawe ujya gusubiza inyuma. Ijambo rirakubwira ngo ari igihe cyazibwa ngo deba nk'abarubeli, urabona uzigeza kuki. Nabarunaka byaracogoye, babivuyemo, bagiyana. Ariko igihe cyawe kikakubwira ngo barabarananiwe, jye sinzananirwa, ndakomeza. Urumva rero icyo nicyo gihari gihe abantu bagurishe amatungo ya mu gihe cy'iki. Ariko ndavuga ati reka njye kugishisha. Hari igihe abantu bafata ubwatsi urana ahani pasiparumu ariko zumye. Ariko arahandi avuga ati reka ncane umuriro, agacana umuriro agatwika ibyatsi, kuko ibi byumye nubwo wabitwika mu gihe gito yaba imvura yagutagwa biramera cyo bituruhira. Uyu rero yarenze kuri risiki aratwika kugira ngo amatungo yagire gutabone. Nawe ushobora gukora kubw'igihe cyawe cy'icyo ushaka kugeraho, warangiza ugatwika kugira ngo wowe ubonereho abandi baburiye. Wanjye tujya dukunda kuganira akambwira ngo ntuzajya ugirira ubwoba ejo hazaza, ngo ugirire ubwoba icyo ukora ubu. Kubwira ijambo ryiza kandi yakuraza ijambo ryiza, ugirirwa umugisha, agira umubyeyi akamuhugura cyangwa akamuhana. Umwana abana babiri bari baragiye inka, umwe akajya abanga yamuhaye inka data, undi akavuga ati yamuhaye inka data yibutse ko se yapfuye atanamubwiye. Nanimpamaburutaro yamuhaye habe n'ihene habe n'ipusi habe n'imbwa, avuga ati iyi mbwa ndayikugura, iki kibwana kizaba icyawe.
ajya ku gituro cyase afata inkono arakubita ati wapfuye urimbwa ati upfa nta kintu usigiye rero ufite umubyeyi babyeyi mudukurikije ujye ugerageza ugire uburyo ugabira umwana wawe kandi ushobora kutamugabira inka kukamugabira n'ibitekerezo Ndagira ubwoba ngo ejo hazaza nyine kandi ngo aho wagera hose ngo ugiye bikaka iminsi bibi nta wicura wundi yego ibyo nabyo se ugira ngo se akubwiye yarengeje bibi oye agwaregeje bibi yagira ngo utirara ugaye namenyeye kuri papa abagira ngo utirara ahubwo umenye ko iyi minsi mibi nawe yakuzira rero jyubaho witeguye uwo mu minsi mibubane nawe no mu bihe by'ibyiza nugera mu birori ntushamaduke cyane bimwe by'abagana bavuga ngo ntusanyuke cyane ahubwo ubane n'abishimye kandi ujya no mu babaye babara nawe ko iminsi mibi nyine nawe uyicura wundi noneze nibikuzira hari igihe ushobora kuba ukanapfusha cyangwa n'ibintu byinshi baravuga mu nyarwanda ngo utazize narashatse ziri narabyaye Dave ngo icyo yakubwiye ntago ari cyangwa uwo mugabo n'umuhanga so n'umunyabwenge Tese ubwo ntago harimo kunyurira bati hoya ati narese ati wowe igihe umaze ku isi ubu nagiye ngiruka nyine mbona abantu benshi duturanye bafite amafaranga ariko bakagenda bayabura none tukaganira avuga ngo uzare nk'ubu ngubu uri umwana ukiri mutoya ntago wumvaga yuko nahuye n'ubukene ntago ariko nsaba amafaranga ninkubwira ngo ntawe wumve ko yaboneka ariko se umbi kubwiye ntiwabyumva ntago wamenye ko amafaranga abura cyangwa akaboneka ndavuga ati narabibonye rero ujye umenya ko iminsi mibi ntawe icura wundi ari nayo mpamvu usanga kenshi wenda hari ababyeyi dushima nabo tugaye iyo impamvu icyo biganiye kuganizaga hari igihe hari ibyo wamusabaga ukabona ntabibona ugaca kuri mama wawe mama yo twatundi duke yagobetse umweko akatuguha ariko papa wawe afite ibintu byinshi ararwana kugira ngo murye ararwana kugira ngo mwambare ngo mwige none wareho ukavuga uti papa nta kintu aduha mu buto bwawe wakuze ubona mama wawe iso muhuriye ku bitekerezo uyu munsi aho umaze kuba umusore icyo mpamvu ituma umusore usorekaye ejo numara kubaka ukagira umugore ukabona uburyo umugore nawe akutura ibibazo nk'ibyo abana bakubwira ibyo babwira mama wawe ibyo wabwiraga mama wawe uzagarukira papa wawe aho niho umugabo yicara akavuga ngo narabyaye uko yashoye imbaraga mu bana be rero ntago ari igitangaza kukubwira muzehe uti ibi nibi nzayo gufasha niba nywa agacupa biroroshye kumbwira uti muzakira ibihumbi nibi wigurira icyo ushaka yego nago uzanye n'uyumugore mu kabari ariko ushobora kumbwira uti umubyeyi akira uyagure icyo ushaka icyo gihe rero iyo umuhaye ngo nagure icyo ashaka wagura cya kindi ni kwa kwakwitura wa mubyeyi nawe akicara agahamagara mu cyacu atakira aka kantu ari kubera iki urihurare ibihuri hucamo nibyo papa we yaciyemo ageze mu gihe cyo konka urukwavu rukuze rwo nk'iki ahubwo ikibazo niba ababyeyi utagwana cya kindi ubwira nyina nyoko ngo iryo zina riragoye nyoko ati ibyana byawe yikunda yireba aho agira gute yigira mu nda yinywera yisindira yikora ibiki ariko ntacyo nigeze kora wagera mu kigero ugeze uyu munsi kugeze mu gihe cyo kwifuza ugasanga wa mubyeyi ese mwana wa inyota iranyishe ariko arakwaka inyota nigeze kumara inyota nawe y'igikoma n'amata aho rero uyu muntu abakora ibintu by'ububwa si byo aha niho uzasanga abana babasuzugura ariko hari ikintu ngiye mfite musaza wanjye mukuru n'imfura y'iwacu umusaza afite imyaka 80 ariko imyaka uyu munsi gusaza kwe n'uburyo tumufata yaba twebwe tuvukana ndetse n'abo yabyaye tumufata nk'umuntu watuvunikiye urumva yatuvune nkanjye barahunze we yahunze mbere mu by'ibyitso wagenda mbere ageze yarafatisha none na se batangiye kubindura ati
aza kubatwara muzi vi Burundi ya Tanzania aracuruza aho acuruza amaforode babakubita bamuca umugongo bamwambura aravunika ahitamo n'umuntu muremure cyane arahitamo aba muri ubwo buzima ariko ararangiza yita kuko amateka mbwira ko je navutse kandi papa we papa tuvukana kuri papa nawe tuvukana kuri mama ariko akimara papa kimubyara byabaye ngombwa ko nubundi azatora abana aba ashatse mama yamushatse afite imyaka 16 bajya kungana ariko yamwubahaga nka nyina babana neza ko amacakururizanwa n'abana n'ababyeyi noneho mu gihe wenda papa yarasigaye ku mashyo noneho natwe turajya na mama yarantwite ngo bava i Burundi bajya muri Tanzania ubwo musaza wanyine wagendaga imbere yande ya papa ubwo musaza wanjye ukurikira uwo ari we se buriya muhungu muvunyi we asigarana na se bari ku bato ndetse no kumwe noneho we gewe agendana natwe na mama bantwite ku buryo agiye kumbyara yambyarana bita muri sukuma agiye kumbyara habayeho ko babayeho kufata abasirikare bari babatanzania bari baraho bashakira ahantu mama aragenda arabyara njye aba mubangenye abaho ngaho uwo muntu yaravunitse ariko uyu munsi ku busaza bwe ashajemo kitumora nka papa kuko abari inyuma yagiye ari ubasabwa ariko ngezeho ashobora kumaga ngo ati inyota iranyije je nago nitaye kucyari wangu je ndamugenera amafaranga y'amata kavuga ni ngenya amafaranga y'amata sinyacisha ku mugoro z'icyo nanga ko bamusuzugura akumvise umugabo ye ku faranga cyane agahereza umugore kuko ameze kose arubaho je wangena ya amafaranga ye kamugenera kacya ku telefone ye ntashya kuri telefone ye nawe agakuraho ayaha umuryango nawe akagenda avunguraho wangu ageze mu gihe cyo gusarura mu byo twebwe tuvunikiye agenda yububa kwera umugongo kibando arakuze ariko dusigasira duhaye agaciro ko tugeza rero mubyeyi nuvunikira abantu kandi ukabaha indanga agaciro amagambo meza kubwira wenda umubwira uti hari umubyeyi wagushimiye nkurumva amagambo meza yo kukwankuraja atakudekuraja aya ngazatuma ubu mugabo nutaye kandi buriya ababyeyi ibintu najyaga nyine nabifataga nk'ibintu biraho ariko buri ikintu mu mbyaka kubwiye ugomba gushyiraho ugomba gukora pay attention ugomba gushyiraho ugomba kucyitondera ijana kurindi ndabyibuka hari iminsi papa yageze ambwira ngo icyo utikorera wenyine ukajya kwana n'abandi ntukakiti cyawe byaje kurangira koko ntabyizi cyane ntabwo kibari cyo kuko icyo ufite uriya afite akeshi bari abantu bagitonganiramo umunsi Abraham Isaka azera mu gihugu cy'Abafilisitiya yafukuraga yasiburaga mariba iseri yarayafukuye ariko ntigeze yandikaho izina abyumva ntiyanditse izina noneho Abafilisitiya barayitirira kuko ari mu gihugu cyabo nubango ibyo uri ukora ufatanyije n'abandi urabikorera mu bandi nta zina ryawe ririho urabikorera mu bandi nubwo rero Sawuli nako Isaka agafukura yasibura batiri ni ryacu bakarijyaho impaka yafukuri yasibura irindi kandi se yaramubwiye ataye mariba yose n'ayanjye ariko nta mazina ngo isa nta kwanga kuraga ibyamunani atiri ngiri naryo ni ryacu bakaritonganiramo ari iryo impaka haryo gutonganamo agera igihe none wafukura irindi aryita Rehoboti ageze i Rehoboti nabwo ntiyashirwa aravuga ati reka ngere hehe i Berisheba Uwiteka aratuzahuye bivuga rero ngo icyo ufite ufatanyije n'abandi si cyawe umwe wese aravuga ati iki ni icyanyu ni icyanjye bagitongana kuko nta zina ryawe ririho uko ni ukuri kandi yakubwira merutse kujya ku kigo ndanambuka muri katsi ahantu sanga mbona umuntu wikoreye ufashe ishati arayizingazinga ayikoramo ingata
gikorera kijerekani ndebye nsanga hariho rogo y'ikigo cyacu cy'amashuri ndabwira ni nago nabyemera kubera iki iyi rogo hagushwa gupfobya amara ibyuya byanjye umwemerere yikureho ubundi nakubwiye cy'umwenda n'umwenda ariko rogo ntago uri buyikorese kumwemerere wabyumvise bivuga ngo mu buzima ikintu vision wabiri ibyuya wavuniki wabona umuntu yangiza kubyemere ariko Paul akatubwira neza ngo kubimbata ni byiza akuruwa urubyo yibature icyawe ni ikintu wabiri ibyuya ni ikintu watakaje ibitekerezo byawe ni ikintu wavunikiye waranyuze ukazico kuvuga uti narakoze kuko dufite abantu bakunda Albert gutwara ibitekerezo by'abantu kandi umuntu aragukoresha yakuhaza arakujugunya n'iyi mihanda turiho dukora ibiganiro muramukoresha akavuga ntaho yisigarije iyo baguhaze bakujugunyiyo ariko ugomba kuvuga ukagira ko wisigariza ubona ari nk'iki kintu ushobora kuba wakora nk'umubyeyi gusubira cyangwa kunyura imbere y'abana bawe bikagutera ipfunwe ya urakoze cyane wenda ibyaha byose ni ibyaha ariko navuga mu buryo bubiri igihe ngaragaje ububwa imbere y'abana banjye kandi giye ugomba kubereka ubutware nkakora ikintu cy'ububwa gisebetse nabangize soni kuko buri umwana mbere yuko yemera Imana yemera umubyeyi we Imana ya mbere ku mwana umubyeyi ku mwana abazi ngo data cyangwa mama ashoboye ibi nibi ndabishaka ndashaka nk'uwabo mfite warambwira nidujya gutangira ndashaka ujya gutangira mfite computer nti yego ntagomba guhakana kandi mu wa gatanu njyewe ninjya gutangira ntabwo nshaka kuzongera kugenda kwiga kuri kera kigo nti yego nta nubwo tuzongera kugenda muri iyi bisi mami ni nta kibazo kubera iki arambonamo ubushobozi ngomba kumwikiririza igihe rero nzaba ntakoze nkakora ikintu cy'ububwa gisebetse naba mfite ipfunwe icya kabiri ni ikintu nakora gishobora kugera kure kandi gishobora gutuma wenda urugero nshobora gusambana kandi bikajya ku rugaragaro cyangwa nkagaragaza za ntege nke ya myanya y'ibanga yakabaye ihishwe kuri jye ikajya ahagaragara iyubashywe kuri we ikajya ahagaragara naba numva mbaye umurage abana banjye nk'ubu bafite ipfunwe kuko duhura n'ibintu byinshi nubwo abadayimoni babaye benshi nkanjye hari ibintu nakira byinshi cyane nakira abana benshi aho ushobora kubona umwana w'umusore asambana na nyina nubwo nyina kubera abadayimoni bamurimo ku muntu ufite ubuzima bwo kumva ari ipfusoni niki gituma umusore cyangwa umugabo umwana wawe ava mu rugo iwe akaza kubaha nyina akamukora ibintu kandi nyina ateye nk'uko n'umugore wateye ariko ntabe yasuzugura cya cyubahiro cyamubyaye igihe rero nagishyira hanze naba mpemutse iya uretse uburwayi niki cyaba cyabayeho kugira ngo umwana abe yaryamana na nyina umubyara ni imyuka nicyo bita mu Kinyarwanda amahano amahano abaho ariko nanone tutirengagije ko turi mu bihe bigoye kandi navuga ngo by'imperuka turi mu bihe aho abadayimoni bakora ku mugaragaro bashaka gukoza isoni buri muntu kuko imyuka iriho n'imbaraga ziriho z'abasatanike zirashaka gukuraho ikintu cyose Imana yagize ibanga yagize icyumwihariko ko Bibiliya itubwira mu kintu cy'abagakizirijwe mu isezerano rya kera habagazijwe ngo ntihazagire umuntu wurira uburiri bwase bivuga ngo ntago yemere kuba yaryamana n'umugore wase ntihakagire umuntu no kubidongora mubyara wawe umuntu mufitanye igisanira ntiwemewe no kwegera umugore uri mu mihango ntukwemewe kubeba n'ikibero cya nyoko ariko se ni ikizira uwo muntu cyari ikizira Imana ibikoze ikizira abantu rero uyu munsi
kubera ibyaha na Satani ushaka kugira ngo yigaragambye nawe agaragare ko afite anashoboye icyo agambiriye we ni nko kuvuga ngo reka nkureho ubumana n'ikimana ivuga ahubwo ntinyure byandi abantu batinyuka abantu baziririza ibitaziririzwa umunsi nshobora kuziririza Robert kwambara nkikwiza ariko sinziririze icyaha nakoze hirya nkaba naryamanye n'umwana nduta nkaba naryamanye nacinye umugabo wanje ariko nkagaruka nkambara imyambaro y'idini cyo bivuze icyo cyose rero ni ibintu Satani akoreka ngo ambara gutya akora gutya ariko umuntu w'imbere ntiyambare twakwambara mu cikopa ariko umuntu w'imbere atambaye shobora kwambara mu cikopa ariko umuntu w'imbere wa mwanditsi ariko ari bo umuntu w'imbere yambaye ubusa uyu wambaye ubusa ni uguhano kwambara ubusa inyuma ntibazagushuke uyu wambaye ubusa inyuma n'imbere ntiyambaye ukora ibyaha nk'ibyo kumugaragara n'imbere ntabwo yubashye rero ari imbaraga ziriho zivanga zicanga-canga zaje gucanga-canga abana b'Imana zaje gucanga-canga zisha ubutambyi zica iki bintu byose ashyira hasi kugira ngo mubone ko Imana nta nicyo binavuze ibintu byose mukora nacyo bivuze twese turi abantu kimwe ni mucanganyiko ariko ari igihe cyo kugira ngo ngwaha niho hagaragarira ubwenge Ngo garagaho nibyo bintu subwo no gukora iki ni kwa gufungwa ngereza zarwowe se buri ya rume undi wafashe wakoze icyo kintu akaba yaryamana na nyina amufashe ku ngufu umuntu harya no gufungwa buriya gereza se bezarbe cyakari washira indi gereza igihugu cyose cyakuzura amagereza tugirekereza y'umujura tugegereza n'uwishe tugirekereza nta nsinzi n'izindi urambwira ubwo urafategereze umuntu waryamye n'undi buriya waruzi ko ejo bundi Imana yampishuriye abantu bafunzwe bambaye amapingo baboshywe na Satani bari mu ngoyi uyu muntu nubwo batamufunga byibuze ko byagiye hanze araboshye ntatuje ni mboya Satani no mu buze nk'ubu ngubu dushobora kugenda nagera mu muhanda cyangwa nkajya mu mujyi nkakwita n'umuntu akansuza pastor yavuze ngo pastor ita nkebuka ndagusuza njya nkubona kuri social media bivuga ngo hari ikintu hari kimenyetso nambitswe n'uwo turi buhura arambera ko ambona kuri YouTube none uyu muntu nawe rero hari kashashyirwaho yakandagira akajya mu kirori n'abandi aragarwarwaho cyacyaje iyo ni imbohe ya Satani ko Satani aragushyoshya yagera hirya geta abo wa mbere kujya kukurega yagiye kukurega akuzana ibimenyetso ariko iyo afite ibihamya uraseba yegwa n'igihe bazana ibimenyetso Satani azana ibimenyetso bitagira igihamya ibihamya bidafite gihamya ariko iyo bifite gihamya ni ikibazo rero gereza ntabwo twajya muri mageragere cyangwa zansinda na hehe ahubwo hari gereza na ubwa uburimo buriya hari abantu bari kwiriye isi bagende ko barapfuye imibereho uko iwe ubwameze ni umupfu nibyo akora umupfu wari wahura n'umuntu ukabona ni ikihebe akakubwira ukuntu ashaka warahura nabo akavuga ati muravuka mu bantu akahura utura akavuga ikintu ese utekereza iyo umuntu afite umuryango afite umuryango afite abana afite umugabo reka nibenda mere ku mugore afite umugabo kuko umugabo ni igitinyuro cy'umuryango kandi ni protection ku buryo aguproteja mu bintu byose niyo usohotse baravuga ngo umugore wa runaka niyaba atakiriwe uratekereza ko igihe ukoze icyaha ukagikora umuryango sibyo ugagikora umuryango ugasuba wakora amahano ugasohoka iyo sohotse ufite ikintu cy'ikiniga kuko ari umugabo wawe izina rye rasebye n'abana bawe muri wowe umeze nk'intumbi yibarangura kuko cyo ari ikintu wakoze kandi cya affects umuryango rero kubaho ni kubaka umuryango wawe ukawubaka ku buryo umwanzi ashaka hamenera akahabura mu muco bubaka urugo umugabo yubaka urugo akaziba amarembo
kera bubakaga ingo z'imiyenzi ubu ngubu turi mu ki baratema amasaka bubakaga urugo rw'ibikenyero ruzi urugo rw'ubukenero icyo kwerekaga urugo ruri mu mugabo rwabaga rukorutiriye imikenyeri bakahaboha kuryo washaka no kurebamo gutyo ntubonemo nahantu babangurana kwa runaka ibikenyeri byashiraga haza ibindi none none amarembo agashaka n'uduti aho baravuga ngo uruhano rugo rw'iki rw'umugabo iyo yapfakaraga ngo kubaka byaragoraga bavuga ngo none se ibyuho ntibyaje kubera ko nta mugabo urimo iyo rero we mugore ubashije gusesa ugashyira icyuho aho umugabo azi iby'icyuho ubukoza amakosa we mugabo yitabashe kwica icyuho ari byinjira kandi byinjira birica umuryango abantu musengamo ino minsi namwe menya mudafite intege nyinshi kuko zonogereza turi kubona zantu bakora ibintu bidakwiye ntago twakwiye kuba tuzibona rwose mwongera amasengesho ntago uri bumbwiye gutyo nkwemere kuko ntarembo ry'iwanjye ryacikutse ntago ndi bubyemere sibyo ntago ndi bubyemere kubera ko umukobwa avuga agatukisha bose ntabwo amarembo yose akinguye numbwira gutyo turavuga nibyo turo tubona hanze ku hantu hose abasenga barasenga kandi satani arwanya abantu basenga atarwanyije abantu basenga ntabwo mwamenya ko imana iriho ahubwo turase ahubwo turo turavumbura ibintu byije gusa harimo operasiyo imana ikora ku buryo igenda ivumbura ibintu igiye kwijambo ry'imaravuga ngo ibyo urabikora nka kwihorera ninjya kugwana nzabishyira ku mugaragaro rero hari uburyo imana igenda ihishura ibintu byinshi ni muri operasiyo hari ukuntu nayo bakora operasiyo yo gufata indaya niyo utaruzi na kanyanga kubisaba bacuzaga kanyanga ibyo byose ni imana niko iri bikora kuba ibikora rero irabishyira hanze ariko itorero n'abasenga nta cyasha dufite kuko umuntu wese agakiza na kumuntu ugiti cye itorero ntago riri busebe n'abandi ntago bari busebe rero turasenga ahubwo ni bibe cyane kuko ibimaze kuba byinshi bimaze kuba iyo udakoze amasuku buriya muki mu nzu usanga ibinyenzi byinshi bitonda ariko iyo wakoze amasuku cyane birapfa rero hari ibinyenzi rero bipfa ababyeyi b'ubu ngubu nabo twari tugarutse kuri wa mwana uryamana n'umubyeyi umubyara ariko nuko twavuze umubyeyi umubyara direct ariko reka tujye n'ubundi umubyeyi ungana na nyoko umubyeyi ungana n'umubyeyi wawe agakwiye kumufata nk'umubyeyi wawe ariko harimo n'ababyeyi bari kugira uruhare kugira ngo baryamane n'abana babo ubwo ndavuze atari uwo munda wa mwana n'ubundi abyaye hari ababyeyi bari kugira uruhare kugira ngo baryamane n'abana babo kibaza ikibazo aho kiri ugashaka ikibazo donc ukakibura ubuze ikibazo n'igisubizo ntago kibona birumvikana igisubizo kiba gihari n'impamvu ibiterera hari abantu banze imana abanago bagikunze imana abantu barenze yandanga agaciro kuko ndakeka kuri baraka habaho abantu basenga n'abadasenga abantu banze imana kubasenga hari n'abantu banze indangagaciro y'umuco ku bantu badasenga icya mbere cyo buriya yo satani ashobora kukwereka ari ibintu ukora ukabikora igihe kirekire noneho iyo umaze gukora icyaha igihe kirekire usigara wumva ko ari uburenganzira bwawe ikintu cyajemo uburenganzira bwawe ntago wita kuri wa wundi hari igihe umuntu yiba igitoki cy'inyamunyo kugira ngo aramire abana ariko igitondo kimwe akaba yanagenda agatema n'ikitarava muri nyina ese ayitemye agiye guteka ni ukuvuga ngo yamenyereye kwiba rero hari igihe ibyo umuntu aba akora ikintu kifuza umwana wawe ukaba uzi ko icyo uriho ubiba uriho ushaka wumva ngo ni ukwikunda kandi kwa kwikunda kutari kuko umwana aba hari urwego atarageraho aba ari urwego ataragera rwo kubika amabanga akomeye yego mperutse kwakira umwana w'umukobwa w'imyaka nka 19 umwana w'umukobwa w'imyaka 19 yari agiye gufatwa ku ngufu n'umugabo mukuru 19 ye yari atabona igitsina cy'umugabo
akigikubita amaso yarahahamutse wabyumvise yarahamutse inyigisho n'igishiriye abantu bagiye bafatwa ku ngufu arangije arampamagara ngo ndashaka araza yararize yanze guhora kuburyo afashe umwanzuro n'umusore bakundanaga abavuga ngo niba uteye nk'uwo nabonye birangirira aho nga ati birangira kubera iki yakundanaga n'umusore mugenzi we ntaramubona ubwambure bariganirira baribwira shu wariye waryamye turunkuto turukundo ariko undi narabona ubwambure bwe ariko ndagiye kubonaza n'umupapa mukuru yaramuhaye akazi ahantu aramubwira tuzaze je utanga customer care ariko mujyana muri office kugira ngo muhe bamubwira amabwiriza yarahantu hano mu mugikundo noneho umwana akihagera kumva umwana wanyije ishuri akeneye akazi noneho hageze undi batangira kuvugana bavuga yo ndatangira kumuzana he bya sababu tangira kumuzana ibindi agira ngo ni ibintu biri buraga biraho bagabo rero bakuze mufite ibibazo nta nubwo muniyubaha niba umwana w'umusore ashobora kwiyubaha ku mufiance we akamutinya ariko wowe ntutinye ako kanya ngo ahita akuramo imyenda akuye imyenda rero ahita abona ubwambure bwe abonye ubwambure bwe umwana arahahamuka avuze induru wahamuka kwe ku buryo na bugingo n'ubu ubona ameze umuntu wahamutse abonye ikintu atigeze abona kandi akibona mu gihe kibi yari kukibona ku mugabo we kandi mu gihe kiza ku mutima w'umukunda umutima wamaze kwakira ikintu n'ibindi byose birakunda aravuga ati niba uteye nk'ubona abonye birangirira ngaho nasumva atamuhemukiye rero ushobora kuba uri umumama ariko ugashaka kwifuza kuryamana n'umwana umwana yaje akabona ibyo atarazi yarabimenyereye abakobwa bato bangana nkawe abonye umugore wabyaye ufuje n'iki hari itandukanirizo n'imikorere n'imikoreshereze n'iby'umubwira hari itandukanirizo ukeneye umugabo maze kugira urashaka wa wundi uzana imbaraga zari kukica ibitekerezo kicuka mwana ukamuca umugongo icyo gihe rero uyu mwana na uyu musore namara kukubona nabwo afite aragera ku rwego rwo guhishira no kwakira ibyabonye azabita hanze azabita hanze kuko ntabwo arabibona abikijwe amabanga atazi rero wowe umwanzi arabwira ngo nta kibazo ariko uyu uri ufata ngo nta kibazo niwe uri bugukore bibi bamwe mu bana ushobora gusambanya abakure bakuru ushobora kubakura ubumuga Samanya abagore bakuze abasore bakakura ubumugi ubumuga ubumuga buteye nka gutubwo ubumuga wenda sindi busobanure cyane ariko abumva barumva bumva umuntu ni mukuru hari urwego amaze kugeraho undi aracyari muto n'urugingo rwo ruracyari ruto uburyo rero unda imbaraga akoresha zitandukanye niza akoresha kuba wundi nuko yiyobora kuyu mukuru warakuyobora uko ashaka arashaka ngo ugeze hahandi wa wundi mukuru wari umugabo we yagarukiraga kandi wari impamvu yatumye ahagarukira nuko atagushoboraga none yahaje rero uyu muto azakoresha imbaraga kuko ari byo ashaka ko nazikoresha azangirika niyo muntu ubwana bw'ubusore bwangiritse babaye busazi buraho niyashatse ntiyubakurwa ntiyubakurwa kaba kare hare habira nagoye ko uyu mwana w'umusore yashaka umukobwa ukiri vierge ngo bice usanga keshe rega ngiye nakira abakobwa sahubwo ati reka mbanze tugenze gutya cyangwa uca handi banze bigende gutya sizi imbaraga sinabishobora mfite ibibazo bize gutya akamusaba kubanza guca handi nubwo watabimukorera sex yaragoranye kubera ko yahoraga ku muntu mukuru yagoranye umukuru ni ikibazo yego ubonye no mu damu w'imuhanga aturadushura twaguciye mu maso cyangwa nagiriwe umugisha
ma imana igendinda byinshi naradusebye mbankwereke erekere natwa nareba rube tatwa nareba niyo wa nkora iki sinabireba ndareba ikize ngo bimarire ikize gusa matu yange cyo numva ntumva gutyo ariko nange simbyakira biraba ibyuye ntibibamaraso biraba ari ari ama photoshop bakoze atari ibintu bye ko numvise aho bavuga ngo ngurebye ngo ama video ngo nabantu batandukanye ngo ifoto ya mbere ya kabiri na gatatu ngo ntibisa nuwo nguwo ariko nubwo byaba ari byo bibaye ari byo warasebye ni inkoni yo kugira ngo ugaruke ku murongo ukorera Imana bundi bwa buryo bwa kabiri ni umwuka Satani yazengera ngo yangize itorero kuri mudamu ntabwazwe siyo vanga aracuruza aha turaze turahaca nejo narahaci naciye icyo gice ntago nahamenye ariko kuba uyu munsi nicara aha nabanzi korari gahogo kabanza deperi gahogo yere ni umwuka waje uya ngo usige icyasha itorero ariko itorero ryo riracyakomeye ndetse na korari riracyakomeye hanyuma kuri we niba byaranabaye ntacyaha Imana itababarira navuga ngo Imana imubabarire kandi nawe yikomeze ako ntacike umuryango arera abana be akora akazi ke yumve ko nyine Imana iyi mukubisa akanyafu kugira ngo yongere ayikorere neza ayikore neza kandi n'abandi nabo nanone izinama inama ndayitangaye hano ku mugabo nuko umugabo ataravuga ariko numva nta mpamvu kugira ngo ashwanire umugore we gute kuhigimye muvite guhigima kuko muvuga ngo ni umugore yacinye umugabo ariko n'umugabo acinye umugore sibi by'umugabo birumvikana kubera iki ze nafite umubiri nawe ufite umubiri ukuriya mugore nda yahonze umugabo ahonze umusore n'umugabo nawe ahonga abagore cyane umukobwa aba yatarakora icyaha ataramucinye yahagurutse induru ariko abaye yarabikoze nawe ntamutera amabuye ahubwo barusha impamvu ye nimivuga ni ukugira ngo basigasire umuryango wabo basigasire abana kuko gutandukana kwabo niko abana babariho bagirwa n'umuvumo bana babaye kandi na Satani akabakura ku iterambere bo bakomeza iterambere ryabo iyi nkuru iraje ivugwa do irarangirana n'iki cyumweru irarangira n'iki cyumweru buriya niko bimeze cyane kandi tuvuga bya bindi umuntu yakora guca imbere y'umwana we bikaba amayobera byose umwana ubaci imbere umwana we ho yari isura yindi igaragara ariko iyi sura n'ubwigaragara nagikuye ko turi mu isi y'icyaha turi mu isi y'icyaha ariko Kristo yazanye imbabazi ariko nawe ntago adusaba ngo dukore icyaha ubusage ntago tugomba guhora dukora icyaha ariko hariho akanyafu koroka ariho umweyo wo kuza gukubura akabona akanyafu korokaza gaca ku muntu wari we wese abandi barabikora ntibafatwa ariko bishobora kuba ari igihe kirekire Imana ishaka gukora ari n'uwabikoze ari n'uriya washyize amafoto hanze nawe nakabwa sibyo nta muntu muzima utekereza ngo atekeze nawe ubwikire hanze ariko ibyo byose yo Satani yamaze kuza abahuma amaso akabahuma umutima yarenze ugakora bumva ko nta kibazo kandi wishyize hanze aho ngaho nawe rero uri mu basabira uriya musore gufungwa no gukurikiranwa nk'uko abantu bagiye mbona benshi babisaba niba koko byarabayeho gufungwa se buriya gereza ntago niyi si ariko ntabwo ikura y'ingeso ngiye cyo nasabira musore nuko yakwihana ntiyohana kizwe ko umuntu wakijijwe ntagakora ibintu uraje umwe ngo uramugore ari umurokore ntago tubiza ari umurokore ntiyakora kiriye umurokore ntiyiba umurokore ntasambana ntago ari umurokore ariko ni umunyetorero rero mwitora abamo abantu bagiye batandukanye uyu musore yafungwa amategeko arihariye nabona ko agomba gufungwa afungwe ariko ikintu yakoze ni kibi
sinicyo yakoreye umugore kuko n'umundi barasangamo barasambagurikanaga bose barapfanaga ahubwo icyo yakoze yahemukiye abana buriya mugore sino umugabo yahemukiye abana rero byonyine imana umwami imana muhane amukatire urumukwiye niba imana ibona ko ari kujya muri gereza ajemo niba imana yo kumubwira ngo nakizwe yihana ibyaha erega nubwo ishaka ko uyu mugore yihana n'uyu muhungu nayo ashaka ko yihana gusa buriya jyewe ntago ndeba ku mugabo n'umugore ndareba kuba kuko ingaruka z'intambara ziri kubashakanye zitororera kubana bisangaho nanjye njya numva abantu benshi bambwira ukuntu bagore bagenze ngo bajya barangiranga abasore ngo bashoboye ibintu bisangaho ku bagore ngo basanzwe bashaka nyine ngo bana bifitiye imbaraga rwose n'abagabo bajya bahana za pasare bitubugira abagabo nuko uko mu rusyo komene ngasi hari imbaraga rumwuka w'ubusambanyi wamanutse kandi umwuka w'ubusambanyi uri mu ngeri zose nta rero buri akeshi ni ikintu cyakozwe n'umugore barasakuza ariko n'abagabo barasambana umugabo aza kubaka ha yahabona umukobwa atambutse agahita ashyira hasi umwiko agatereta aza azanye iby'umutumye agahita akebuka agafata akanimero agatereta muri korari baratereta ariko uyu mugore nawe niba uriya buri impamvu uyu mugore ashaka abashoboye nuko uyu mugabo yirengagije inshingano ye nawe akaba arahandayikemura none bigatumuye nawe ashaka ko arundi umukemura ikibazo iyo nshingano saru uko nguko ayikora ariko ayiza atajyana ahandi abaye atajya ahandi bose ni byose n'icyaha gusambana n'icyaha no guca inyuma uwo mwashakanye n'icyaha kikaba n'icyaha gihanirwa n'amategeko siko bimeze ni ukuvuga rero ngo ushobora kuba ntago numva ko uyu mugore yaba mu rugo ari cyabona muri iyo ngingo ngo nanjye nzajye gushaka undi gusa ashobora kudahazwa n'imyambaro n'ibintu bifatika akaba yarukaruka hariya ariko ikintu cyeje n'iriya ngingo ntago umugore agenda adafite impamvu duvidere abagabo batanga ke yahandi ati babandi baryamisha abana se mwariye mwanyoye ndati yego wiri ute ari mu kazi ubwo n'undi mugore wenda zi yamwifuje ngo rakamubwira ati ndaho ariko nyene kaje nkeneye gusohoka atyo rwose ndabigukore ariko mama w'abana be ntiyamubaje amubwiye kizakore ku mugabo wenda ngiye wanjye nabihari ariko mpura nabyo yumo telefone y'umugabo y'umugore ihamagaye umugabo arabwa ngoro vuga ndakumva ndatene ariko wewe wibona bona mbona amafaranga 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 nta mafaranga nifitiye nifite ibibazo nta mafaranga nifitiye ndakamubwira anyiza kaza ski akore baraka kupa uboni madam mwana papa nkeneye ubwire nyoko kirenyoko nta mafaranga afite iyo ni ku murugo rwe twagiye hirya rero shoreke sasa kambwe allo mezute sene bariye ugerageze ushaka imbuto urye nazo ufite ndaje nyakoherereze nta kibazo ntugire ikibazo akajwi kabaye keza nyine nanjye ryo kibazo mfite imbaraga z'icyaha batusubize muri kompe iri jwi ugatwara imodoka na madamu yashinze amajigo barareba hanga ariko hirya uwa hayi lifuti bakagenda baseka mu rusengero pasiteri yicaye hariya umugore yicaye hariya yavuye mu rugo navuga yagera ku rusengero agatangira kuvuga neza asempatiza kuri mwiza bagomba kwitwara gutyo ariko we ntiyigeza bimubwira nta n'umunsi urirwa ujyana indabo zitwaye inyuma ngo ugiye gutungura harya wazagize rimwe nabwo ukazizana iwawe
na madamu nawo kamutungo abana bakishima erega ibiro rukora hana nabandi babigira basotse gato ugasokana byo soke buri munsi uri mu namu uri mu kazi kandi ako kazi gakorwa n'umuntu umwe kazi nyabake rero nawe yukoze icyo aragushaka kubura nawe rero ijya Adamu yararangaye Eva yariri mu kazi ahura n'inzoka imugira amagambo meza buruko utavuga neza iwawe hari undi ufite kuvuga neza buruko udashobora gufata aka muri WhatsApp ya ngo wandikeho n'iki nakarabu kohereze hari undi ukamwoherereza cyane ndi kohereza rube ibyo ukamwoherereza nawe agusubize wa mushiraga gahanga kameze gatya waka imitima kamwaha naha nta kibazo ariko buri gutakamwohereza jara abatipe hano hanze bazi kohereza ariko buri iyo usohoka irubavura hazi se kumaze agamaze nzakujyana yo umwana mwiza nkawe nzakujyana ariko mama w'abana byaje kanga kandi bana nuwo nawe arababyaye n'impamvu bibiri ivuga iki biravuga ngo ntukifuze umugore mugenzi wawe kuko uyu mugore ushaka guha ibyishimo hari uwatakaje ikibazo rero ibintu by'abashakanye nge nsigaye mbona ameze nk'amafaranga y'ikibina uva winje ujye umenya uko uryamishije kanifashishije telefone uryamishije umugore wa mugenzi wawe mu gituza ari wa gushimashi ujye utekereza ko ari undi nawe nawe uri gushimasha imari n'umwiyaka jumenya kuje kurinda urugo rwawe nawe wawundi bazamwiyaka kuvuga ngo kiriya gituza wanze kuryamamo hari undi ubize kukiryamamo niko zimeze ibintu nibide kore bya kihangana gapfusha amagana y'abandi nyine ibyo mpamvu tuvuze ku bantu bafite iyo mico bitavuze ko hari abantu batanabikora hari n'ubikorerwa wawunda kihangana hari n'umugabo rwose umugore amuci inyuma pe kandi umugabo izongye satazifite ubu akaba ari igihomora kiri aho ngaho nacyo nticyubakwa n'iki n'ibi bigurupe by'abantu ibigare usanga ngo gye n'akana katuri inshuti tujya hano tutambe dutembere tujye gusangira musa uko musangira niko musangira n'amagambo ego nicyo kisha abantu kuko ese ninde munamenye iki kugira ngo amenye ko wapfubye ajye gushakira umupfubuze uko mwagani abimenye ati uko mwagani mwaganiriye ni mwiga kugusigasira ingo zanyu bagabo mureke gusebya abagore banyu kigore cyanjye buriya ni ibintu binago kibize mu buriri rumera nk'urutumba rugarama nk'ikinyenzi uri kubwira nawe buri yuzanye umugabo we nawe arukomeze umugore na umugabo wanjye nta make ya umugabo wanjye n'agitaho na rwa zikumbira gutya nta namahira iyi nta mahira ntajya ibyo byo n'urundi rwego nta mahira utwo twose rero yatangiye kuvuga ibyo bituma wa wundi abona intege satani yinjira mu ntege nke zawe bara bose binjira aho wowe ubwawe wakinguye akaryango n'ibyo ngibyo biba byo n'ibindi bindi bihe ibihe by'ibindi bindi ibyo byo kubata yarara yambaye ushi tubivemo uracyari umusore uracyari umusore byarangiye twagiye ku kindi gice ikindi kiganiro nzanye nawe gukora ikiganiro ngo ndashyare umusore kandi hari ibyacyo nzi ibyacu uzabimbwira neza ubutaha we hari ukubikubwira njyewe hari ukubikubwira mbikora cyangwa birimo hari no kubikubwira kubyumva dutanga ibitekerezo cya mbere bacyumvise icyo nshaka kubwira abantu yaba bararabambaye barabatambaye niyo waba wambaye ikoboyi kereka udafatiwe wakemura ikibazo icyo zose ni ibintu bizanira ni impamvu batanga ariko icya mbere menya inshingano yawe nundamenye inshingano wubaka umuryango mumenye ko mwica sosiyete nubwo mwica abana banyu nubwo mwumva bo mutakibabariye ako na sosiyete murayihemukira rero nimukizwe mumare gukizwa mumaramaze nimuntegere ku ijambo ubona abakijwe barabikora ntibamaramaje hari abakijwe
bamaramaje hari nabantu birinze kandi bafite indangagaciro y'umuco y'umuco rwose pe ubundi umuco wacu hari ibintu bitajya hanze ariko mwamaze gukingura amarembo bikajya hanze bireke ntimukajye mubuza nabo abanyamacano bicururiza niba kuvuga ngo urakare kubera iki ni wowe ubwawe wabyemeye ko bisohoka niba ari ishuri ryige niba ari ukwanika reka bakwanika bagaragure uzagira igihe wume n'ubuma bazagushyira muri stock haduka abandi umubyeyi undi mu muco nyarwanda umubyeyi wabona yagize atazibyeho wamuzibaho nyine ntutime bashungera ariko abo ngubo tujya no kubazibaho bikangara tukabashyira kuri kamera tukabigenda ngo batizibye so wakwemera undi kanzu ikanzu mwanzi izina rya ikanzu ubundi bayita ikizibaho izibaho iziba ikizibaho kuzibaho yitwa ikizibaho izinyira izibaho kamaro kwikwi ikizibaho yego kona konda kamenye barabyanze nyine uri umuntu y'umuntu yishyize hanze nyine uramwota rero inama ku muntu udukurikiye umubyeyi wumva gatekereza nubikora kuba noneho by'umwihariko ya kangiza urubyiruko cyangwa se yifuza kuba yaryamana n'umusore mutowe bw'abagabo ntacyo bashaka mbese yishakira abasore n'amamujyana iyihe nawe ntumubwire kugana abaganga buriya uyu muntu ushaka abasore hari uburyo bubiri hari n'abakobwa bashaka abagabo bakuru noneho akabanamo akabyara ariko akagera igihe akumva akeneye amaraso y'abakiri bato nawe ugasanga umutima uraho icya kabiri urya umuntu anywa ntashira inyota ahora ararikiye kandi niyo ugiye kumuha amazi ntaba ashaka kunywera mu kirahure aba yumva akeneye kunywesha ikintu cya litiro agashyira ku munwa hari igihe rero rimwe na rimwe nabwo akenera uwo muto bitewe n'uburyo babanyemo kuko ibintu byo by'ingo bibamo ibintu byinshi habamo imiterere yabugeze mu by'uburiri habamo imiterere y'abashakanye kandi niho habibanga hari uko mugenzi we aba ateye atagera ahandi pinda ashobora kuba yifite intege nke ze z'umunaniro n'akazi akora ariko yashaka umusore ukiri muto akabasha kumva ko wenda aracyo ari umukorere kiri bumugeraho kiri ugasanga byose rero biba ari irari ibi byose ni irari ni ubusambanyi ubusambanyi bw'amabara yose mbese umusore wese uganwa n'uno mugabo n'uno mugore igitega iki mugira inama nawe ku cya mbere ni ubugwate ubufashwa ubugwate n'uwo muntu kandi uri umusore ukeneye inkumi yawe uyu muntu ntago azakubaho azahora kubona nk'umuntu ugukoresha icyo agushaka ariko cya waremewe nk'umusore ni uko uzarambagiza umukobwa ukamushaka ukagira icyubahiro cy'umutware nk'umugabo uwo mugore ntago uzamu ntago ari nubwo mwagendana wumva utishimye rero zibukira nubwo yabwira ngo barakugana ni amafaranga ariko amafaranga aya mafaranga atera umwaku amafaranga yo mu byaha nk'ibi atera umwaku nta kintu ashobora kukugezaho uzanyere ku muntu wakijwe nayo nabo ubona bigira ngo ni basireyi haryo amasireyi ya keshi aba yatakikora biriya bintu agahagarara ibyo yamenyereje umubiri we uyu munsi dufite n'abashumba bana batakibwiriza ijambo ry'imana babwiriza ku bintu runaka kuko barashaka ibiziba bya bintu bahuye muri bo munsi y'aya amafaranga atabonetse ijambo ry'imana kumwe bafataga bibiliya bakagenda bavuga nyura mu misozi nyura mu mataba abo bose niko harushya umutima ntabwo bazongera kwiririmba ntabishaka bamwe baramaze no kwicara batururiye mu kabari yicara mu kabari njyewe ayo nabonye nayabonye mfite abantu babiri bangurira bamwe babahaye gufasha imfubyi mukayarya ukicara gusa ngo bagukorere ibi warangiza ukaba muri ubwo buzima ukumva burahagije ko rero kuba muri ubwo buzima wumva ko buhagije bishobora gutuma waratakaje ya ntego ntego y'urugendo warayitakaje usaza nabi upfa nabi murakoze reka tubashimire dushimire badukurikiye mukore subscribe kugira gahunda zigende neza mujya no kuri Pastor Fanny official undi wo musure muganire nawe abafite ibiganiro byinshi cyane bikebura
nasengera n'abantu mu buryo mwe cyangwa se undi afasha abantu dufatanya gusenga cyangwa se dufatanya kwibukiranya inzira igana Imana uko tukwiye kwicamo tumeze yego murakoze cyane karibu yego murakoze.